That's why you gone away, my Rana. Iyi niyo mpamvu ushobora kuba waraciye warankaye ukigendera. Mukundwa, kuki utambwira impamvu mu maso yawe hagaragaramo agahinda? Kubera ko ntifuza kuvugana urabeho kuri wowe. Urukundo ni kimwe mu bintu bicanganye. Nakabaye naragerageje kwibagirwa, ariko hari ikintu kimwe kitazava mu mutwe wanjye. Ni wowe watumye bibaho, ni nawe ugiye gutuma birangira, ariko ni wowe wenyine nshobora kuzahunda ubu. Ubu urashaka kwibagirwa buri kintu gito cyose wavuze, ariko hari ikintu kizasigara mu mutwe wanjye. Ntabwo nshobora kuba nakwibagirwamo uburyo wasomaga. Ibyiyumvo byari bikomeye kugeza ahandi twumvaga ko bizagera kure. Ntabwo ndi umugabo umutima wawe uzakumbura. Iyi niyo mpamvu wagiye, ndabizi. Nta gitambo na kimwe wasanze, kabone n'uburyo nagerageje, ariko ubu urashaka kuvuga ni urabeho unsezera. Urukundo ni kimwe mu bintu bicanganya. Nakabaye naragerageje kwibagirwa, ariko hari ikintu kigomba kuzasigara mu mutwe wanjye. Ntabwo nakwibagirwa uburyo wasomaga. Ibyiyumvo byari bikomeye, umva ko bizageza kure kure cyane, ariko ntabwo ndi umugabo umutima wawe uzakumbura. Iyi niyo mpamvu wagiye, ndabizi. Ubyishyiramo ngo njye nyine mo indani indani. Tazi inzira ushobora kuba wanyuramo. Nta kintu na kimwe cyari kirenze cyo kuvuga hagati yacu. Nta na kimwe cyari kirenze kuri wowe, nta na kimwe kandi cyari kirenze kuri njye. Mahrana, that's why gone away. Ntabwo nakwibagirwa uburyo wasomaga, ibyiyumvo bikomeye ugeze ahandi twumvaga ko bizaba iby'igihe kirekire. Ntabwo ndi umugabo umutima wawe uzakumbura. Niyo mpamvu agiye, ndabizi. That's why you gone away, I know. Niyo mpamvu wagiye, ndabizi, my Korana.